Ubwongereza n'Ubufaransa bagize inama bati: "Mukore uko mushoboye, Chine ntizabone iyi formule." Bose barabyumvikana, n'Abafaransa n'Abarusiya barabyumvikana, kuko bose batinyaga Ubushinwa. N'Uburusiya ari Uburusiya, ntabwo bwakontroraga idéologie ya Chine. Bari barabateranyije kuri Mao Zedong. Kissinger niwe wabigize. Hanyuma Chine ibona iriya bombe atomique ku mayeri yabasize n'uyu munsi. Urabona muri Chine niho icyayi kiva, Taiwan, Formosa. Hari Abafaransa barahakoraga, harimo mu maneko. Amazina, umbabarira, ariya mazina bita siyo, yitwa Patrice Romo. Noneho haba mariage arrangé, arongora umugore w'Umushinwazi yitwa Ngoti Maikana. Ayo mazina ntuyakonsidere. Bagira abakobwa beza. Buriya hagace Abashinwa bagira abakobwa beza cyane baruta n'ay'i Burayi, ntukarebe ngo bose basa kuriya. Ngoti Maikani ari maneko, hanyuma aza kuza muri France. Umugabo yari umaneko ukomeye cyane, ajya agera no muri état-major, arakopora formule, ayandika mu kavazi atwaramo indabo hano hasi. Hanyuma hashize iminsi ati: "Reka rero njye kureba famille." Atwara akavazi ke n'indabo, karimo n'amazi, ntawashobora kumenya ko harimo formule hasi. Mu 1964 bumva Abashinwa ariko bareseye bombe atomique muri mer du Sud. Ibyo biranditswe? Yego, mubaze ko nabikuye hehe, biranditswe. Noneho Abashinwa nabo baje kubabwira ati: "Mwatwimye bombe atomique." Ati: "Twateye gutya na gutya." Kuko yasize aroze uwo mugabo we, yasize amuroze, yasize yaramuroze, yaje arwaye agiye gupfa. Nuko bahita, urumva rero hariho rivalité ikidate.